Inshuti bakunzi muteze amatwi ibiganiro bya Radio Izuba, reka tubashimire kuba mukomeje gutega amatwi Radio Izuba. Muri aka kanya tugiye kubagezaho ikiganiro cyateguwe ku bufatanye n'ihuriro ry'imiryango bafite ubumuga rigamije kurwanya virusi itera SIDA no guteza imbere ubuzima. Ni ikiganiro kigiye kwibanda ahanini ku kugaragaza imbogamizi abafite ubumuga bahura nazo mu bijyanye no kugerwaho n'ibikorwa bijyanye na serivisi z'amazi, isuku n'isukura, by'umwihariko hano mu karere ka Kayonza. Mbere yo gutangira rero iki kiganiro, nagira ngo mbanze mbabwire abatumirwa turi kumwe muri kino kiganiro. Turaza kuba turi kumwe na Nyakubahwa Vice Mayor ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Kayonza, Harerimana Jean Damascene. Tukaba tubaha ikaze mu kiganiro. Turaza kandi kuba turi kumwe na Bwana Ndori Kagabo James, akaba ari umuhuzabikorwa w'inama y'abafite inama y'igihugu bafite ubumuga mu karere ka Kayonza. Turi kumwe kandi na Bwana Olivier Ndagijimana, akaba ari umuyobozi wa programme mu muryango IPHRS, akaba ari nawe ushyira mu bikorwa uyu mushinga witwa WASH. Turaza kandi kubana na Madame Kamagaju Nadia, akaba ahagarariye abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije hano mu karere ka Kayonza, kugira ngo nabaze kudufasha kugaragaza imbogamizi abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije, by'umwihariko bahora nazo mu bijyanye no kugera ku bikorwa bijyanye n'isuku n'isukura hano mu karere ka Kayonza. Turi kumwe kandi n'abandi bafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Kayonza. Turi kumwe na Bwana Kabeja Gilbert, akaba ari ahagarariye inshuti z'umuryango hano mu karere ka Kayonza. Tukaba turi kumwe kandi n'abandi bakozi b'akarere. Bwana Nshimiyimana Aime, akaba ari we muhuzabikorwa w'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Kayonza, ndetse na Madame Niyonsaba Violette, akaba ari umwanditsi w'inama njyanama y'akarere ka Kayonza. Ngewe rero ngiye kubagezaho kino kiganiro, nitwa Elias Nizeyimana, nkaba ndi umukozi wa Pax Press ukurikirana by'umwihariko uyu mushinga wa WASH for All. Ngira ngo mu gutangira nasaba Bwana Ndagijimana Olivier akabwira abakurikiye iki kiganiro muri make uyu mushinga uteye ute, waje ugamije gukemura ibihe bibazo, kugira ngo noneho tuze kumva n'abafite ubumuga ubwabo batubwira zimwe mu mbogamizi bahura nazo mu bijyanye no kugera ku bikorwa by'amazi, isuku n'isukura. Ya Elias, arakoze. Nk'uko yavuze, nitwa Ndagijimana Olivier, ndi umukozi wa IPHRS, ni urugaga rw'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu kurwanya virusi itera SIDA no guteza imbere ubuzima. Muri make rero ni urugaga, nk'uko twavuze ko ari urugaga rw'imiryango, dufite imiryango kugeza uyu munsi 13 ariyo igize urugaga. Ni urugaga rwatangiye gukora muri 2006 hagamijwe cyane cyane kureba uburyo abantu bafite ubumuga nabo bakwinjizwa muri gahunda zo kurwanya virusi itera SIDA. Ariko uko imyaka yagiye itambuka, twagiye twagura tureba icyabasha gusubiza ibibazo abantu bafite ubumuga bahura nabyo, ariko twibanda cyane cyane ku buzima ndetse no kureba uburyo urubyiruko rufite ubumuga rwakwiteza imbere binyuze mu bumenyi ngiro. Rero tugarutse kuri gahunda y'uyu munsi, turi kuganira ku mazi, isuku n'isukura kuri bose, cyo bakunze kuvuga WASH for All. Mu mishinga dufite imishinga itandukanye, ntabwo ari uyu gusa, ariko reka tugaruke cyane cyane kuri uyu nguyu uvuga ku mazi, isuku n'isukura kuri bose. Nk'uko biri, twabanje kuvuga tuvuga imbogamizi. Uyu mushinga icyo ugamije ni ugukora ubuvugizi kugira ngo imbogamizi abantu bafite ubumuga bahura nazo mu kugera ku mazi, isuku n'isukura zikurweho, cyane cyane dukorana n'abafatanyabikorwa muri iyi gahunda y'amazi, isuku n'isukura. Hari imishinga itandukanye ikorera mu gihugu ndetse by'umwihariko mu karere ka Kayonza. Kuganira nabo tubereka ngo abafite ubumuga ne abantu bameze bate bagihura n'izihe mbogamizi, ni gute izo mbogamizi zakurwaho. Ariko nanone tukanagaruka no kureba ngo abafatanyabikorwa bafite amakuru ahagije mu buryo bakwiye gufasha abantu bafite ubumuga. Rero uyu mushinga
tugaruka cyane cyane dushingira cyane cyane kuri ku masezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga cyane cyane kuri ku ngingo yayo ya 9 ivuga gukuraho imbogamizi ndetse n'ingingo ya 25 muri amasezerano ivuga cyane cyane ko abafite ubumuga bafite uburenganzira kugera ku buzima kandi mu buryo mu rwego rwo hejuru rero kugeza uyu munsi mubibaze gukorwa tugitangira gukora uyu mushinga cyane twabanje kureba ese abafatanye ibikorwa bakora muri gahunda z'amasuku n'isukura ni bande bakora iki ese ibyo bakora abafite ubumuga babyibonamo ese niba batabyibonamo n'iki cyakora kugira ngo babashe kubyibonamo babashe kugira uburenganzira ndetse no kuba bagira bakungukira kubyo kubikorwa n'abafatanye ibikorwa nkuko n'abandi bantu badafite ubumuga bashobora kukunguka ikindi gukora n'inzego za leta cyane cyane kwizi gahunda z'amasuku n'isukura ni politike y'igihugu aho umunyarwanda wese akwiye kugera ku bikenewe kugira ngo abone ubuzima bwiza rero ntabwo twavuga tuvanyeho amazi isuku n'isukura nicyo kigize ubuzima bwiza kugeza uyu munsi ikindi nano tugashingira ku bushake bw'igihugu mu gufasha mu guteza imbere abanyarwanda by'umwihariko abantu bafite ubumuga ngira ngo muri 2021 nibwo Rwanda rwemeje politike y'igihugu irengera abantu bafite ubumuga cyane cyane igaruka mu gukuraho imbogamizi zibangamira abantu bafite ubumuga kugira ngo bagere ku bikenewe rero ni muri ubwo buryo muri izo mbogamizi turavugamo none n'amazi isuku n'isukura ngarutse ku cyo yenda Elias yaravuze ku bijyanye n'imbogamizi ubundi imbogamizi kugeza uyu munsi ndatwazibumbira mu bintu ntabwo ngiye na kabitatu cyangwa bine hari imbogamizi zijyanye n'imyubakire hakaba imbogamizi zijyanye n'imyumvire ndetse n'ubumenyi ahanga mu myubakire amazi isuku n'isukura hari tumvamo ibintu bitatu kandi amazi isuku n'isukura hari amazi hari isuku hari isukura tukaza kumva muri iyi minsi turi mu cyorezo cya coronavirus tuvuga gukaraba neza hakaba sina no kuvuga ku muntu turagiye wese akwiye kugira ubwiherero kandi bwiza noneho no kugera ku mazi meza rero ku bafite ubumuga nabo bafite imbogamizi ntekereza ko aka kanya navuga ko ziri hejuru kuko ibikorwa remezo byo birahari bifasha abantu bose kubigeraho niba tuvuze amazi ngira ngo mu mihigo igihugu kiha by'umwihariko akarere ko abantu bafite abaturage bagomba kugera ku mazi meza aho bagera bakanavuga ati ugomba nibura nta muturage ukwiye kurenga metero izi n'izi ataragera ku ivomero rero ikibazo kigaragara ibi byose biri gutikorwa gutekereza ku muntu ufite ubumuga n'ibyo akeneye kugira ngo agere kubishyirwaho nibyo ubona hakirimo akabazo mu by'ukuri ivomero rigashyirwa ryiza ryujuje ibisabwa amazi ugasanga ariko nanone wajya kureba ugasanga si uyu muntu ajya gushyiraho rino vomero atekereje ko hari umuntu uzakenera kuza kuvoma kuri iri vomero agendera mu igare n'urugero ese niba ari umuntu ufite ubugufi bukabije robine ikaba iri mu kirere ese uyu muntu arabasha kuvoma aya mazi gute kuko hari n'ikindi yenda abantu bishyiramo akavuga ati yenda ubwo dushyize amazi hariya nubwo afite ubumuga ariko afite abo babana nabo nyamara ubundi kigamijwe nk'uko nabanje kuvuga kuri y'amasezerano mpuzamahanga ni uko umuntu akwiye kubaho mu buzima bwigenga budasaba ko buri gihe asaba ngo mfasha niyo mpamvu ibikorwa remezo bishyirwaho byagombye gutekereza kuri iki kintu uyu muntu naza azajya kuri ivomero ashobora kuza yicaye mu igare ariko akavoma agafata ijerekani agatereka mu igare rye agakomeza urugendo atarindiriye ko bamufasha ikindi tuvuge niba tugeze ku bwiherero ejo bundi mu gihe cya korona nibwo byagaragaye ku bantu bafite ubumuga ugasanga twashyizeho hariya ikarabiro rusange ariko ntitwige dutekereza yuko hashobora no kuzaza uretse nda tureke n'umwana mutoya nani tureke gutekereza no ku muntu ufite ubumuga nta nubwo twatekereje ku mwana ese uzamutera ajya gukaraba noneho tugaruke kuri wa muntu ufite ubugufi bukabije ivomeye ikarabiro riri hano hejuru undi arahangaha mu by'ukuri kugira ngo azakoreshe cya gikorwa remezo cyashyizwe ahangaha biragoye bivuze ngo iki gikorwa remezo kuri we ntabwo ntagihari tukongera ko kipfuye ubusa kubera ko atari kubasha kugikoresha n'uwicaye mu igare n'ubu ibyo byose rero bikicwa bigapfira muri kwa gutegura ibikorwa hatatekerejwe ko ufite ubumuga ngo anatekerezwe n'iki yafashwa kuko ubushake bwo burahari niwo wabwira umuntu wese ahita akubwira ati n'abafite ubumuga batekerezwaho ariko ni kangahe dushobora kwegera umuntu ufite ubumuga tumubaze ngo ni iki kikubere cyagufasha
tuvuye kuri ibyo by'ibikorwa remezo tugiye no ku myumvire noneho imyumvire yagiye kubadafite umuga ikajya no kubafite umuga ubundi mbere ari igihe wasangaga hano mu myumvire ko n'umuntu ufite umuga agomba kubasa nabi uyu munsi biri kugenda bihinduka rero ari abafite umuga bakwiye kugira ubumenyi ku mazi isuku n'isukura none n'abatanga serivisi bakwiye kumenya ngo ni gute twafasha umuntu ufite ubumuga ibyo turi gukora ni gute byaba nta muntu biheza harimo n'abantu bafite ubumuga ndumva harimo ncamake ari ibyo ngibyo murakoze arakoze cyane Olivier kuba hagaragaje muri make impamvu uyu mushinga watekerejweho ndetse n'icyo bifuza ko uzakemura nagira ngo noneho duhe umwanya uhagarara bafite ubumuga bwo bugufi bukabije madame Kamagaju Nadia kugira ngo noneho by'umwihariko uko nabwiye turi kumwe no hagarariye inama y'ubwo bafite ubumuga waraza kutubwira muri rusange ariko nagira ngo noneho tuzambogamize uvuze tuzibaze ufite ubumuga bukabije na bagenzi be by'umwihariko muri ingeri yo kugera ku bikorwa by'amazi soko n'isukura imbogamizi bahura nazo nizihe yifashishije n'ingero murakoze nkuko mwakomeje kuvuga ku ingero z'amazi cyane cyane nkatwe bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije ntago ari njye ngenyine ufite icyo kibazo bagenzi banjye baragifite n'abandi bose dufatanyije ubu bumuga bw'ubugufi bukabije nk'ubu urugero ndi hano mu murenge wa Nyamirama akagari kajye kayo mu mudugudu gasura ivomo dufite riri hafi pe ariko kubona amazi bisaba kuzinduka ukajya gutonda saa cyenda saa munani ukabona ya mazi cyangwa mo kimwe hakabaho uko nyirumugezaza akavomera ba bandi badafite bwa bumuga wowe bakagusubiza inyuma noneho wavuga ngo naya mazi urayabonye ijerekani ntiyuzura neza urikorera ukagenda bicubangana wagira ngo uravuze ngo hano siho buzuriza ukagira gutanga amafaranga 25 bakaguha naya mazi atuzuye mbese twavuga ko ari nk'amahirwe no kuyabona batagusuzuguye ngo bagusubize inyuma hanavuga ngo izo nizo mbogamizi tubona cyane cyane ku kibazo cy'amazi urugero nk'ahari ivomero ridatangwa hayo mafaranga n'ahantu hari umusozi njye nada sinzafata ijerekani ngo njye kwizanira y'amazi ni mu musozi hejuru iyo byonyine nta wundi wanzanira ayo mazi ijerekani kugira ngo uyibone urayibonera amafaranga 200 wo kugiriye impuhwe aragucira igitano izindi mbogamizi tugenda tubona cyane cyane twari dufite uriya murenge wa Nyamirama uriya wa mbere amadirishya ari hejuru pe ariko ndashimira ubuyobozi bwacu nkashimira kuba amadirishya ari hejuru tanga ingero byari bibangamiye bite urugero nk'ubu uko ndeshya uko n'ubu bumuga mfite bw'ubugufi bukabije njye ubwanjye byambayeho nabyaye umwana 2012 maze kumubyara mubyara mbazwe maze kubagwa hanyuma kugira ngo noneho ugere kuri cya gitanda cyanuza cya materinete baragufataga bakakuriza bamara kukuriza ukabona kujyayo kuri cya gitanda hanyuma byarangira bakagukorera iyo serivisi ariko ikintu cyaje kumbabaza n'ubu kitajya kimvamo nuko nahaburiye irangamuntu iburiye hari kwa muganga nagira ngo ndavuga ngo irangamuntu yangiriye bakampindura umutamutwe icyo kibazo cyambayeho 2017 mbyara umwana wa gatatu hanyuma birangije nararebye nti ese nzabona serivisi nte nk'abandi banyarwanda njye nararwaraga narwara nkivuza pirivu mfite mitiweli hanyuma birangije ndavuga nti nkanjye ko ndi umunyarwanda nkaba ntafite gukumirwaho najya hose nyakubahwa perezida wa repubulika ko twese yaduhaye ubwisanzure ari abafite ubumuga ari n'abatabufite akagira uko adutekerezaho wazagenda nkafata
kumurenge nkareba ubishinzwe akankorera serivisi nk'izabandi akorera nge naragiye njya ku murenge wacu Nyamirama hari umuyita civile waruhare w'umumama ndagenda ndakomanga aranyakira amaze kunyakira mubwira ikintu kingenze ndamubwira nti ikintu kinzanye ngewe nabuziranga muntu nyiburira kuri Centre de Santé Nyamirama nagira ngo nchakishe ukuntu nabonindi atufite cyatanu nti rwose nti ndagifite cyatanu narakimuhaye andangira kwirembo ntagari kure iyo miryango irareba naragiye ndishyura maze kwishyura ubwo mbanza kugura igipapuro kigura amafaranga 500 igisimburiranga muntu ndishyura maze kwishyura ndagenda ndadekarara iranga muntu yanjye nagize amahirwe nayiboneye imyaka 5 ubu ndayifite hanyuma ni byiza ubwo wabonye iranga muntu ariko dusubiye inyuma utanze urugero rwo kwa muganga ubwo niba nakumvise neza icyifuzo cyawe nuko ibitanda byakirwa abarwayi nabyo bakongera bakadushakira natwe iby'abantu bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije kuko uwo munsi uterurwa ushyirwa kuri icyo gitanda hari ingaruka byakugezeho mu bijyanye n'ubuzima ingaruka ntago yabo nk'ubu rugero kwa guterura ntago wabura inyama yangirika mu nda ese nk'ikindi kibazo njya nibaza nkatwe dufite ubumuga bw'ubugufi bukabije niba ari ukudusuzugura ngiye bijya binyobera nge nabyaye uwo mwana 2012 maze kumubyara ariko muri cyagiye nkifite bya bise umwe arambwira ati ngo zana twumve nundi wa kabiri biba gutya kugeza ahubwo nageze kuri hariya rw'inkwavu byo byonyine mu nda hari hamaze kubyara ikibazo nsigara muri nyababyeyi hava amaraso ni umuganga uwo ariwe wese yarambwiraga ngo ninzane twumve ntabwo nsobanukiwe neza ubwo wenda uraza kubisobanura no kugira ngo agusuzume neza hanyuma ubwo nyine uwo ariwe wese akambwira ngo ninzane twumve iyo mvugo yakoreshwa iyo mvugo ntago ariyo ni yayindi y'inyandagazi ese kandi nta wundi babibwira njye nicyo kibazo nakunze kugira n'ubu nkicara nkabitekerezaho ubwo ni wavugaga muri make ibibazo rusange kwa muganga ubwo ugaragaje ko kuhagera ku bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije hari ugusanga aho mwakirirwa hadatuma mufatwa neza icyifuzo cyawe no kuvuga ibitanda byahindurwa ahandi batsabira amaserivisi bagenzi bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije babara n'izihe mbogamizi nk'ubu rugero serivisi hariya muri Gasura nyine aho ntuye mu kagari ka Nyamirama nk'ubu hari itangazo ejo bundi nahabonye ariko bitewe na bwa bugufi nifitiye itangazo riri hejuru ntago nzi ngo riravuga iki narebye n'umuntu ngo ansomere arambwira ngo ari kwihuta ayo matsiko ndayajyana na n'isaha ndacyaya afite iyo iryo tangazo ntirivuga riti wenda ejo abaturage bafite umuganda hanaha ese wenda abana bazigira ahanaha bazakorerwa ibinibi nge nkagira ayo mapfa nkavuga nti bagiye badukorera serivisi natwe dufite ubumuga bw'ubugufi bukabije tukibonamo bakarimanika aho dushyikira izo nizo mbogamizi nkunda kubona tugahura nazo arakoze cyane reka tunasabe uhagarara inama y'abafite ubumuga inama y'igihugu bafite ubumuga mu karere ka Kayonza avuze by'umwihariko zimwe mu mbogamizi abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije bahura nazo ariko noneho nk'umuhuzabikorwa inama y'igihugu bafite ubumuga ku rwego rw'akarere wowe duha ishusho muri rusange y'imbogamizi z'abafite ubumuga kuko iyo tuvuga bafite ubumuga hari afite iki ni icyiciro kimwe
afite umuga bw'ubugufi bukabije ara afite umuga bw'ingingo afite umuga bwo kutumva no kutavuga afite umuga bwo kutabona ibyo byiciro byose iyo bigeze kubijyanye no kugerwaho na service zijyanye n'amazi isuku n'isukura byo bihura n'izihembokamizi tuhishusho mbere yuko tunasaba abandi bayobozi kugira icyo bavuga kuri iyi ngingo urakoze cyane mbere na mbere ndabanza gushimira igihugu cyacu leta y'u Rwanda yatekereje cyangwa ikomeje gushyira muri gahunda zayo abafite ubumuga kandi yatekereje no kusinya amasezerano kugira ngo abafite ubumuga nabo bagerweho na serivisi neza mu by'ukuri iyo urebye mu bihugu duturage usanga u Rwanda ruri imbere muri serivisi z'abafite ubumuga icyo ni icya mbere tubanje gusimira igihugu cyacu tugashimira n'izo ngufu ikindi abafite ubumuga twese wenda haba ari mu karere ka Kayonza twebwe ariko ngira ngo no mu tundi turere turashimira abafatanyabikorwa uwa mbere na mbere ariwe karere kuko iyo urebye neza muri nubwo hariho inzego z'abafite ubumuga kuva kuri ku rwego rw'igihugu kugera hasi birubatse icyo nicyo cya mbere nyine twabanje gushimira leta y'u Rwanda ko habayeho uko kubaka k'inzego ariko usanga nanone hakirimo twebwe abafite ubumuga uhereye kuri national level ntabwo dufite ngo dufite amafaranga cyangwa ikindi kintu ingengo y'imari ifatika ku buryo wakorera ba bantu bafite ubumuga ibyo bifuza rero tukaba dushimira abafatanyabikorwa bacu ariwe karere kuko byose iyo habaye ikibazo ufite ubumuga cyangwa runaka icyo ari cyo cyose twebwe twirikira akarere ni nk'aho ariwe mubyeyi wacu niwe tubwira byose kandi mu by'ukuri turashimira twebwe nk'umwihariko wanjye nka coordinator ufite ubumuga mu karere ka Kayonza ndashimira akarere kuko mu by'ukuri nta kintu tutabagezaho nubwo biba bitagenda ijana ku ijana nk'uko uba wabishatse cyangwa ubiteganya ariko ntabwo bagusubiza inyuma niyo kidashoboka arakubwira ati ejo wenda kizashoboka buhoro buhoro ko nabanza gushima ikindi warubajije ibibazo narengaga ni byiza bimeze kugerwaho bishimwa wa mugani ariko noneho nk'urebera ishusho rusange bafite ubumuga mu karere ka Kayonza imbogamizi zigihari ubona bafite ubumuga bahura nazo mu byiciro bitandukanye byabo ni izihe noneho uvuga uti izi zikuweho nabo bagerwaho na bya bikorwa bijyanye n'isuku n'isukura ndetse n'ibijyanye no gusaba serivisi haba mu nyubako za leta haba mu z'abikorera haba ahurirwa n'abantu benshi ni ibiki ubona bikibangamiye bwa burenganzira Olivier yavuze kugira ngo abafite ubumuga nabo bibone mu bikorwa byose biba byagiye bishyirwaho nibyo nari ngiye kugeraho iyo ni ukubanza gushima ariko nanone nubwo dushima haracyari urugendo nk'uko wari ubivuze haracyari urugendo rurerure kugira ngo serivisi cyangwa n'imbogamizi z'abafite ubumuga zibe zarangira ariko nkeka ko zitanarangira kuko zihora zivuka zagabanyuka ziragabanyuka ariko
icambere na mbere mvuga kijyanye n'imbogamizi ni myumvire imyumvire iracyari hasi imyumvire kubijyanye n'iki imyumvire ku bantu ari uko bafata abafite ubumuga nshobora kuba ndahangaha nicaranye n'umuyobozi we akaba yumva ikibazo ariko wende wo turi buje kukibwira ugasanga byaza kumubwira musaba izindi ngufu kugira ngo wabyumve mbona hakiri imyumvire no kwigisha ku buryo ubwo burenganzira cyangwa se ari accessibility ari ukugira ngo bya bikorwa remezo tugiye kubakira abantu abaturage muri rusange aje kubitekerezaho nabi atekereje kuba afite ubumuga icyambere na mbere navuga ni imyumvire haracyari icyo kintu cyo kubanza kwigisha abantu bakabyumva neza bakabigira ibyaha nyeka yuko uyu muntu ikintu yakigize iki kandi impamvu yo kukivugaho cyane abyumva cyane akanakora bijyanye n'ibikenewe kandi ku byiciro byose kugira ngo iyo serivisi izabe accessible ku bantu bose ikindi izindi mbogamizi tugifite nko mu karere ka Kayonza kandi sinyeka ko ari twebwe twenyine ni igihugu cyose ni ingingo y'imari nyeye ikiri nyeya muri rusange akarere kaba gafite ibintu byinshi byinshi bateganya gukora kandi biteza imbere abaturage muri rusange ni ukuvuga ngo hari igihe bakora wenda ari ikintu cyo guteza imbere muri rusange abaturage ugasanga hakenewemo n'ibindi wakongeramo kugira ngo babafite ubumuga bibagereho nyeka ko wenda navuze muri rusange ariko sindi buvuge kuri wash cyangwa kuri kwisuku n'isukura ndimo ndavuga imbogamizi muri rusange ku ngengo y'imari nyeka ko ingengo y'imari tubaye dufite ingengo y'imari ihagije hari imyumvire abafite ubumuga ibibazo byabo byakemuka wenda nsubiye kuri icyo kintu kijyanye no gukora nibyo akarere kaba gafite navuze ngo nago byose bibari nubwo hari ibyakozwe ariko haracyari ibibura wenda ari naho ndakomereza muri iyo point nze no gusaba kuko turi kumwe n'abayobozi n'ubundi ari nabyo ndi busabe n'ubundi kujya babyitaho nubwo babyitaho buri ariko biraza gusaba ko barandoro zo kubaha ingero zifatika ziri kuri tele kugira ngo nibyo bitaho baze kuba ari specific ahanga uguti wenda tuvuge nk'urugero abafite ubumuga ngo kutabona yego ubu iyo tugeze ku bikorwa bijyanye no kugerwaho n'amazi n'isuku n'isukura bahura n'izihe mbogamizi kugira ngo n'abayobozi b'akarere turi kumwe hano mu gihe batekereza igenamigambi bajye bavuga bati hari umwihariko dukwiye gushyira aha ngaha niho ngiye kuba sipesifike nyine nibyo nasabaga nyine muri planning y'akarere n'ubundi kuguma bakareba niba bagiye gukora planning bagatekereza ku byiciro byose urabona niba tugiye gushyiraho ivomo tukaba twarishyira wenda nk'ahantu mu kabande aho hantu hari bukeneye kugerwa abantu bose urumva ko icyo gihe hari ufite ubumuga bw'ingingo ugendera mu kagare uriya muntu ntabwo ashobora kwaccessinga ririya vomo ikindi cya kabiri
sinibyo gusa ababwiye ngo haracyari urugendo ushobora kuba araho ngaho hashizwe nubwo iryo vomo ryashizweho ngaho ariko hari abantu aho ngaho badafite utugare yego ku buryo rya vomo rizagerwaho sibyo no kuvuga ngo icyo gihe no kureba muri rusange niba iryo vomo ryashizwe hari ahantu ese hari abatabona bangahe ku buryo azamanuka niba riri hari yabisabamo dukorosi cyangwa ahandi amasikariye iki ku buryo wa muntu ufite ubumuga bwo kutabona azarigeraho cyangwa se niba anahari azarigeraho ate akeneye udukoni kagakona azagenda agira ate kugira ngo nibura agere no kuri ryavomo koko we ashobora no kurigeraho akoresheje ya nkoni ariko akaba yagira ate agakora y'amazi akaza agakoresha sinibyo gusa hari ibikorwa byinshi twubatse imihanda myiza nibyo koko ni iterambere ry'akarere ariko nyine dutekereje no kuri byo wa muntu ufite ubumuga kwa za accessinga wa muhanda nawe yumve ko igihugu cyateye imbere ubwo nari mvuze ko wenda cyane cyane ariko nanone turaza gusubira kuri accessibility nanone kuri ibyo kubikorwa remezo muri rusange kubafite ubumuga rwose mu by'ukuri ndabizi ko birimo bishyirwamo ingufu ukurikije nibihari nibirimo bijya byubakwa muri iki gihe kuko nta muntu ushobora kubaka atabishyize atabitekereje atanabizirikanye ariko uko bigenda biza nibihari bizakosa nibyagiyeho mbere nk'uko mugenzi wacu umwe yari yabivuze ku buryo bizakosora mu by'ukuri ntabwo navuga ngo abafite ubumuga wa muhanga uravuga uti mu myubakire abatanga uburenganzira bwo kubaka bajye banakurikirana ko abubaka batekereza ko ibyo bubaka n'abafite ubumuga bazabya accessinga ikindi inspection ikindi cyane ni toilette kuko turi ku isuku n'isukuro ariko nyeka yuko ahenshi ibijyanye n'amatoilette y'abafite ubumuga ni make pe ku buryo ushobora kuzana hari ukuntu n'abantu bajya muri toilette ugasanga zangiritse njyewe udafite ubumuga ushobora kugenda nka niyera ariko hari umuntu wayigezemo iriya toilette afite ubumuga bwo kutabona irangiritse nta n'ukuntu nakwiyaranje niba ari rusange nicyo gituma twasabaga rwose ahenshi bajye bazirikana n'izo toilette z'abafite ubumuga ku buryo niba wibubatse n'igikorwa remezo nazo bazishyiraho uriya umuvandimwe wawe uhoze uri ari busabe hari aho ushyika agasaba kurira arurira se afate hehe muri toilette nta hantu yafata ikintu kijyanye rwose n'amatoilette ku bikorwa remezo ahenshi usanga ntabwo bihari ubundi ibijyanye n'inzira ushobora kugenda wenda niba ngiye nko kuri centre de sante ya Nyamirambo ndagenda njye muri serivisi neza wenda ndi mu kagare ngere muri serivisi banyakire neza nibamara kunyakira ariko ndashaka kwihagarika nimara kwihagarika ndajya muri iyo toilette aho ngaho naho babitekerezeho hari aho biri cyane cyane mperutse gukora desante hari ahantu hamwe ugenda nk'ibikorwa remezo birimo kubakwa muri iki gihe kabisa ugasanga akarere kabishyize muri gahunda ku buryo n'izo toilette niba hari toilette kuko nk'ubushize nasuye akagari ka Nyankora nsanga ni akagari kubatswe ariko batekereje no kuba bafite ubumuga bubatse toilette
bashiraho na toilette afite umuga ku buryo umuntu uzagana uzaza gusaka service hari ahantu nta kibazo azagira rero twasabaga n'ahandi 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 turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ndabizi ko abyumva kandi bazabishyira mu bikorwa wenda nizimbye mu magambo ndakeka yuko buhoro buhoro bisaba advocacy byo bafite ubumuga ni ukuri ni ukuvuga ni uguhoza ntabwo ari uguceke bisaba kuvuga bisaba gukomeza ukibutsa ukibutsa ukavuga uti iki kirakenewe iki kirashakwa nibyo nibyo dukora kandi turabizi ko dufite ubuyobozi butwumva rwose hari aho umuvandimwe avuze by'ahantu adashobora no kureba ngo asome ryatangaza ndabizi yuko icyo ngicyo buhoro buhoro tuzibutsa bizagende neza n'ahandi hari imbogamizi murakoze cyane urakoze cyane Kagabo Ndori James akaba ari umuhuzabikorwa w'inama y'abafite ubumuga mu karere ka Kayonza nibutse abadukurikiye ko tukiri mu kiganiro cyateguwe n'ihuriro ry'imiryango bafite ubumuga iharanira ubuzima ndetse no kurwanya virusi itera sida IPHRS ni ikiganiro turi kuganira ku mbogamizi abafite ubumuga bahura nazo mu bijyanye no kugerwaho n'ibikorwa bijyanye na serivisi z'amazi isuku n'isukura by'umwihariko tukaba twibanze kuri izo mbogamizi ziri hano mu karere ka Kayonza nagira ngo mbere y'uko tuza no guha ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza buhagarariwe n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage tubanze tunumve abandi bafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Kayonza nk'uko mwumvise ababanje bose baragaragaza ko iki kibazo ntabwo kireba akarere gusa ntikireba Ambulera IPHRS ntabwo kireba Pax Express gusa nk'itangazamakuru ni ikibazo kireba inzego zose wenda nuhagarariye Jafuraza kumwunganira nagira ngo mbaze Kabeja Gilbert wo mu nshuti z'umuryango izi mbogamizi zikibangamiye abafite ubumuga nk'amwe mu nshuti z'umuryango muzibona mute ibyifuzo byanyu ni ibihe umusanzu wanyu ni uwuhe kugira ngo izi mbogamizi zikurwe akoze cyane nkuko bivuze nitwa Kabeja Gilbert magariye inshuti z'umuryango muri aka karere ka Kayonza nge na vuga yuko hari byinshi bimaze kugerwaho hari kandi ntwongereho kijyanye ni n'amazi isuku n'isukura mite ntekereza utugega tw'amazi cyangwa utuzi tw'amazi ahenshi nahise nzengutse umurenge y'umwihariko mpagarariye wa mukarange turi hakurya y'imihanda kandi nta biraro biriho mbese mbitekereza ko ni kimwe mu byo nanditse ahangaha ngiye gukorera ubuvugizi kugira ngo izo mbogamizi nazo ziveho ariko navuga ko mu nshuti z'umuryango imikorere yacu kimwe mu bituranga dusura urugo ku rugo tutitaye ikibazo kirimo aho ni naho dushobora gusangamo urugo rurimo ufite ubumuga runaka shobora kuba yarahejejwe inyuma yaratereranwe tukamukorera ubuvugizi nshimira Ambulera mu mahugurwa agenda baduha yagiye duhamo byinshi n'ubumenyi bwinshi cyane cyane reka mpere ku nyito cyangwa amazina twabitaga nange reka nishyiremo za Kanyonjo twahita zigita za Kanyonjo tuvuga ba Kajoreti tutaziko ari n'icyaha turimo gukora ishobora guhanwa n'amategeko mu nshuti z'umuryango rero ibyo turimo turagenda tubikosora izanyito y'amazina tubita mu nteko z'imidugudu mu nteko z'utugari imesaje turayitambutsa no muri ba muco wacu w'inshuti z'umuryango dusura urugo ku rugo tugenda dutambutsa imesaje yo guhindura inyito twitaga abafite ubumuga ikindi cyane cyane mu buvugizi tumaze gukora nko ku bigo by'amashuri yaba kuri ubwo bwiherero inyubako zirimo zubakwa
cyane cyane za leta iza leta zimwe zirabitunganya yaba ubwiherero yaba inzira ariko nanone mu nshuti z'umuryango dukurikirana cyane cyane nazanzira n'ubwo inzira bayishyiraho ngo niyo bafite umuga kugasangira hanami ku buryo n'ubundi ubona nta hitaniye na za esikariye ariko tukajya inama gasanga zanzira bazikosoye kindi n'ururimi ururimi cyane cyane ururimi twita urw'amarenga igeze ku bigo by'amashuri usanga ibikorwa remezo byari byabaho byihariye by'abafite ubumuga yaba ibibuga ndetse na bamwarimu ukoresha ururimi rw'amarenga cyangwa uruzi ariko turimo turabikoresha ubuvugizi ndatekereza yuko mu minsi iza kuza buri kigo cy'ishuri dushobora kuzaba dufite amahirwe kugira umwarimu uzi ururimi rw'amarenga hanyuma narimo mvuga ku bijyanye cyane cyane n'abana ni nayo nshingano iruta izindi twe dukora abana bafite ubumuga mu by'ukuri mu nshingano zacu dufite kuvugira gukora ubuvugizi kugira ngo tubone abo twita ba marayika murinzi bakira abana bavuye mu bigo cyangwa se abana batereranwe kugira ngo babone abantu babarera twe dufite imbogamizi z'uko umuntu yemera kwakira umwana adafitanye na bisano ariko bamubwira ko ari ufite ubumuga ubuntu akakubwira ati waya ibyo ngibyo uzanshakira undi mwana udafite ubumuga ariko ibyo nabyo bimaze gukosoka ubu rwose dufite ingo zigera kuri eshatu hano mu murenge wa Mukarange zimaze kwakira abo bana bafite ubumuga hanyuma navuga inshuti z'umuryango zibe ziri kuri buri mudugudu igitsina gore n'igitsina gabo muri iyo murongo wo gukora ubuvugizi mu nshingano zacu cyane cyane urugo rurimo umwana ufite ubumuga turwitaho kurusha indi miryango yaba yakiriye abo bana bavuye mu bigo cyangwa batereranwe cyangwa se urugo rurimo umwana wavukanye ubumuga cyangwa wagize n'ubumuga nyuma yo kuvuka tubitaho rero hano mu murenge wa Mukarange by'umwihariko hari itsinda ry'abafite ubumuga ni ryo rishinzwe umugoro w'ababyeyi nabo bategura indyo yuzuye ikorera hano ahantu hari ikibuga hano barahazi ahantu bita kuri Rici rimwe mu cyumweru bategura indyo yuzuye ni itsinda ryabo ariko natwe tujyamo nk'inshuti z'umuryango ubuyobozi bwite bwa leta yaba akagari yaba umurenge ba sedo baraza tukifatanya kandi bamaze kutugeza ku rwego rukomeye ku buryo ibikorwa byabo birivugira rero ikintu mutwongereyeho numvise koko twasize inyuma nshimira iki kiganiro n'abagenzi banjye n'inshuti z'umuryango bari mu mirenge itandukanye bumve ko ikintu cyitwa isuku n'isukura n'amazi by'umwihariko mbese ntekereza nyine tugega narebye umurenge wa Mukarange turi ku muhanda aha mpita nshishamo amazi usanga nta kiraro gihari wigiye kuri kariya kazu k'amazi ushoboye kuhasimbuka arahasimbuka ariko mbese ntekereza ufite ubumuga ari mu kagare kaje nawe gushaka amazi arahaca ati rero turi kumwe dufite amahirwe turi kumwe n'ubuyobozi arakoze Kabeja Gilbert umwe mu bafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Kayonza nawe nababwiye ko turi kumwe n'ushinzwe by'umwihariko bikorwa by'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere bwana Nshimiyimana Aime abafatanyabikorwa bakarere ka Kayonza nk'uko koordinateri wa NCPD n'abandi babigarutseho birumvikana ko ubuvugizi ni ubuvugizi butagomba gusiga uwari wese inyuma kugira ngo cya kibazo cy'imyumvire yagarutseho kigihari gikurweho bityo n'izi mbogamizi abafite ubumuga bagihora nazo mu bijyanye no kugerwaho na ziriya serivisi z'amazi isuku n'isukura zikurwaho nagira ngo nkubaze umusanzu w'abafatanyabikorwa b'aka karere ka Kayonza nk'umukozi ukurikirana ibikorwa byabo bya buri munsi ese iyi myumvire yavugaga bamwe muri bo baracyayifite
ese yo muhitamo bafatanya bikorwa mukorana iki kintu cyo ko uvugize ko afite umuga cyaba cross-cutting nacyo mugishyira muri condition zatuma bafatanya bikorwa mu iterambere ry'akarere mubemerera gukorera muri akarere murakoze cyane cyambere no gushimira ko twateguye iki kiganiro kugira ngo dukomeze gukora ubuvugizi cyane cyane hagamijwe ko abafite ubumuga nabo babasha kubona serivisi zinoze nk'abandi banyarwanda bose nk'ihuriro ry'abafatanyabikorwa rero mu karere ka Kayonza ririmo imiryango itari ya leta imiryango ishingiye ku myemerere ndetse n'ibindi bigo bikorera mu karere no urugamba twese dufatanyamo kugira ngo abafite ubumuga bone serivisi zidaheza muri serivisi izo arizo zose muri gahunda zitegurwa n'abafatanyabikorwa buri mwaka cyane cyane mu byo bakora habamo gushyira imbaraga mu bukangurambaga bugamije gukangurira abafatanyabikorwa babo ari nabo beneficiaire babo uburyo bakwinjiza abafite ubumuga muri programme cyane cyane usanga ko abatari na benshi cyane ariko ikindi gishyirwamo imbaraga mu buryo abafite ubumuga nabo bumva uburenganzira bwabo kugira ngo bashe no gusaba izo serivisi kuko nabo hari abakiheza ubwabo ikindi dushishikariza abafatanyabikorwa no kubaka ubushobozi bw'icyiciro cy'abafite ubumuga kugira ngo babashe kwigira ndetse no kumva ko uburenganzira bahabwa ariko bafite n'inshingano zo gukora kugira ngo nabo biteze imbere muri rusange ihuriro ry'abafatanyabikorwa rifatanya n'ubuyobozi bw'akarere kureba hashyirwa imbaraga kugira ngo ibikorwa dukora bibashe kugera kuri bose nta cyiciro gihejwe ariko harimo no gukorana none n'ubuyobozi bw'akarere kureba hashyirwa imbaraga kugira ngo serivisi zitangwa zihute cyane cyane nk'ibyo twabwa bya accessibility tumaze hari umufatanyabikorwa twakoranye mu minsi ishize tuzenguruka ibigo nderabuzima tureba niba ha serivisi zo abantu babona serivisi zo kwivuza ariko byagera nko gukenera ubwiherero bikabagora kwarimo tunagaragariza ibigo nderabuzima ko hari ibyo bakora byoroheje nubwo yangengo y'imari uhagarariye abafite ubumuga yabivugaga ari ikibazo ariko nk'ibyo ntibihenze turacyakora ibishoboka byose kugira ngo tukangurire abantu kumva ko ibintu bidahenze ahubwo bisaba kubyumva kugira ngo abantu babikore kuko hari ibyo usanga bidafite bajeti nini umuntu wese yakwikorera ikindi ni uko abafatanyabikorwa dushyira imbere ubuvugizi dukomeza gufatanya nanone kugira ngo dukore ubuvugizi aho bishoboka n'aho bitaba byashobokiye kugira ngo muri gahunda zabo hazemo izo support zishobora gufasha abantu bafite ubumuga ariko nibura bamenye ko iyo need ihari ubutaha bazabitekerezaho cyangwa se no mu mishinga bategura babone ko hakenewe integration y'abafite ubumuga mu bikorwa bakora icyo rero tuzagikomeza kugira ngo serivisi zisabwa abafite ubumuga ibikorwa badukora byose abafite ubumuga babyisangemo nubwo bigaragara ko tugeze heza ugereranyije n'uko byari bimeze mbere abantu batangiye kubyumva binatanga icyizere ko igihe ku gihe bizagenda bihinduka kandi dufatanyije namwe nk'uko tugenda dufatanya mu bikorwa bitandukanye by'ubukangurambaga dufite icyizere ko n'abandi bafatanyabikorwa bazagera bagafungura mu bikorwa bakora byose ugasanga abafite ubumuga bari imbere murakoze murakoze cyane fatuna umwanya umujyanama w'inama njyanama y'akarere ka Kayonza kugira ngo nawe nk'urwego uyobora akarere ufatanyije na komite nyobozi iyo hemezwa za porogaramu z'ibikorwa by'akarere se mu kuzisuzuma murivuga muti porogaramu tubona zititaye ku cyiciro kimizi zikwiye kunozwa gutya mu nama njyanama iyi ngingo yo mu bitekerezo aho iki kugira ngo izi mbogamizi bagaragaje
bafite ubumuga dufatanye twese tuzikora bafite ubumuga ambaje teste inama njyanama ibitekerezaho iki niki bakora inama njyanama ifatanije n'ubuyobozi bw'akarere cyane ko mu nama njyanama habamwo n'uhagarariye abafite ubumuga izo mugamizi baziganiraho kandi bagashaka n'uburyo zakemuka ntago twavuga ngo zirakemuka ijana ku ijana ariko no kurebamo ikihutirwa kurusha ikindi uko ingengo y'imari igenda iboneka ibibazo bikagenda bikemurwa ikindi navuga ngira ngo ntabwo akarere ka Kayonza gafata abantu bafite ubumuga ukwabo ntabwo kabaha akato ahubwo kabafata nk'abaturage bako nk'uko iyo ufite umwana mu rugo rwaye ntumushyira ku ruhande cyangwa se ufite ikibazo ni umutwaro kuri bo kandi ni inshingano nk'inama njyanama zo gukurikirana imibereho yabo kumenya se imbogamizi bafite n'izihe ibibazo urugero dufite imirenge itandukanye bakamenya mu murenge uyu hakenewe mwibi abafite ubumuga koperative wenda zabo nyinshi ziraha ese ibyo bakeneye ni ibihe nimba ari nabaterwa inkunga kugira ngo imibereho yabo ibashe kuzamuka bakabatera inkunga bashingiye kuri wa murenge cyangwa se kuri cya cyiciro cy'abafite ubumuga bari hariya muri rusange rero navuga ngo izo mbogamizi inama njyanama ifatanije n'ubuyobozi bw'akarere ndetse n'abafatanyabikorwa n'ibindi byiciro bitandukanye imbogamizi z'abafite ubumuga bazitaho kandi barajwe ishinga no kuzikemura murakoze cyane yarakoze cyane madame Niyonsaba Violette umukozi w'inama njyanama y'akarere ka Kayonza reka tugenda tugana no ku musozo Olivier nabonaga arimo yandika bimwe mu byifuzo wenda aza gusaba kugira ngo izi mbogamizi zagaragajwe ubuyobozi bw'akarere buziteho ariko mbere y'uko aza kutugera kuri izo recommandation nkeya twaha umwanya mu buyobozi bw'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage kubaha Harerimana Jean Damascene imibereho myiza y'abaturage ni rusange ariko noneho twe turibanda ku cyiciro cy'abafite ubumuga turi kuganiraho izi mbogamizi bagaragaje ababahagarariye zituma batagera ijana ku ijana ku bikorwa by'amazi isuku n'isukura mu rwa rwego kugira ngo bagire imibereho myiza ishami muyobora rishinzwe imibereho myiza y'abaturage rikora iki by'umwihariko kuri izi mbogamizi kugira ngo zikurwe murakoze cyane mbere na mbere ndashimira abafatanyabikorwa b'akarere mu iyi gahunda ndetse namwe abanyamakuru gahunda idufasha kugira ngo tuganire atari twe twenyine ahubwo n'abaturage bacu baho mu karere ka Kayonza cyangwa n'ahandi abaturage batari abagenerwa bikorwa gusa ahubwo n'abafatanyabikorwa nibyo ikiganiro kiragaruka cyane ku mbogamizi ariko nanone ntitwavuga imbogamizi gusa kuko aba hari n'ibyagiye bikorwa kuko cyangwa twese turabizi duhereye n'igihe mu gihe cya kera ne kuvuga ko ari kera cyane ariko ugeranyije n'igihe igihugu cyabereyeho kongera ukaza ukagera muri iyi minsi wagereranya ibyo bihe byombi uvuga uti ubundi umuntu ufite ubumuga yarafashwa ate muri ibyo bihe bya mbere ese ubu ngubwo bihagaze bite ntago rero abantu bagaya igihugu cyane cyangwa bigaye bavuga bati ntaki abantu bakoze ahubwo twareba ngo ibitarakorwa umuvuduko ukenewe ni uwuhe ko abantu babyinjiyemo bakereye ugereranyije n'igihe igihugu cyamaze ubuyobozi budafata mu buryo bwihariye abantu bafite ubumuga ni nayo mpamvu
habayeho nyine kuvuga ngo habeho inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga ndetse hakabaho n'amategeko afasha abantu kumva neza icyo bakwiriye gukora mu kugira ngo abafite ubumuga nabo binjizwe muri gahunda za leta nk'uko abatabufite baba bazirimo ntago rero imbogamizi zabura zishingiye ahanini ku myumvire imitekerezo ndetse n'ubumenyi kuko iyo ibyo byahindutse nacyo gituma ya mategeko cyangwa za mbogamizi twavuga zigenda zijya ku ruhande n'iki twavuga cy'imyubakire urumva umuntu y'imyumvire yahindutse n'igihe yagiye kubaka aravuga atari ko biranashoboka yuko mu nyubako ngiye kubaka yaba iy'ubucuruzi cyangwa yaba iyo kubamo izaganwa n'abantu bafite ubumuga kandi nabo niba ari ubucuruzi n'abakiriya nabo bazanye imari wa mucuruzi akeneye uretse no kuba bakeneye serivisi ariko ubundi serivisi umva ni magirirane hari ukeneye amafaranga ariko hari n'ukeneye serivisi bose rero hari icyo bakeneye gituma ubuzima bwabo bukomeza neza hari byinshi rero byagiye bikorwa haba mu buzima haba mu burezi haba mu bafatanyabikorwa ba PSF abikorera kugira ngo izo mbogamizi zigende zikurwaho cyangwa zinakumirwe kuko navugaga ku birebana na n'ubucuruzi twanareba no muri karitsiye aho dutaha mu midugudu buriya iyo abantu bagiye kubaka cyangwa ashyize kontwari mu nzu aravuga ngo uzajya aza guhaha azaba ari hariya n'umuha icyo akeneye azaba ari hariya ushobora kuhagera ugasanga baratekereje yuko hari uzaza wese azaba ashobora kugirana ikiganiro n'urimo gucuruza kandi nihaza ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije icyo gihe bizasaba kumwakira mu buryo bwihariye icyo gihe ya serivisi abantu bagakwiye gusaba ku buryo bumwe ntiwe bukiri bumwe ni umwe arakati buryo undi agakati ibumoso undi akayibona nta mbogamizi aho ngaho biba bisaba kugira ngo abantu ya myumvire ihinduke yumve yuko tugomba kuba tumeze kimwe igihe dukeneye serivisi umuvandimwe Nadia nshimira cyane yavuze ku bintu byo kwa muganga ngira ngo ngire n'ikindi mvuga kirebana n'uburyo abantu bagenda bumva iyi gahunda cyangwa kwinjiza abafite ubumuga muri gahunda za leta cyangwa no kubona serivisi wenda uyu munsi twibanze cyane ku bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije ariko hari n'uzajya ugasanga abafite ubumuga bw'uruhu abafite ubumuga bwo kutumva no kutabona abafite ubumuga bukomatanyije abafite ubumuga bw'ingingo aho hose umuntu akenera serivisi bigendanye n'ubumuga afite uyu munsi ushobora kuba ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije ariko hari undi ufite ubumuga bwo kutumva nawe ukeneye serivisi nk'iyo nawe ukeneye ni ngombwa rero yuko abantu batanga serivisi bagomba kugira n'ubumenyi bw'ibanze bwo kuvuga ngo biragenda bite cyangwa nko kwa muganga aho bidashobotse ko dufite bya bitanda bifite amaraso rushobora kuzamura ukigeza hejuru cyangwa hasi bitewe n'uwo ugiye guha serivisi hari kwa esikariye baba barakoze turi ku gitanda ku buryo kurira byoroha haramutse rero hari aho bitakunze nabwo ntabwo byaba byaragenze neza twakwisegura ariko tukanaganira n'abatanga serivisi kugira ngo turebe ngo aho byaba ubwo buryo butari nihehe kuko nibwiriza kandi ibwiriza ntabwo umuntu yagakwiye kuba ari nyura ku ruhande ikindi kirebana n'amazi hari icyo yavuze cy'amazi wenda ubwo ni muri rusange kugira ngo haveho n'icyo gihu igiciro cy'amazi buriya kigenwa hakurikijwe litiro ntabwo kigenwa hakurikijwe kuba mu ijerekani kuko ijerekani zose ntabwo zigira litiro 20 kandi nta nubwo
niba igiciro kigenwa kuri litiro 20 akaba ari ijerekani ya litiro 30 ubwo hari igihe batuzuza cyangwa ukongeraho bitewe n'ijerekani ufite uko ingana uriya nicyo kibitera ku bintu birebana n'ibiciro by'amazi ahandi ibiciro by'amazi bitandukanira no kuvuga ngo ese amazi agera hano hakoreshejwe ubuhe buryo ese n'amashanyarazi ese n'amazi yizana ese ni mazuto ibyo biciro rero bikagenda bitandukana aho rero baramutse bamuciye arenza agenwa n'amabwiriza ubwo cyaba ari ikibazo twareba neza yavuze ku kintu kirebana no kumanika amatangazo niyo ya myumvire n'imitekerereze tuvuga wowe umuntu agiye kumanika itangazo akipimaho uburebure hashobora kuza ugusumba kimwe nuko nayo hari ubusumba ryaga kwiye kuba rijya ahantu rero uwusumba risoma n'ugusumba nawe akagera gute akarisoma nibwo bwa bukangurambaga tudashobora kuvuga ngo byanga bikunda umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri abantu barababyumvishe ku buryo bumwe ubwo cyagenda na kira cy'amadirishya umuntu kubaka inzu akavuga ngo ariko amadirishya uko areshya gutya umuntu urimo wese azabona umwuka mwiza uturuka hanze no hagakwiye kuba idirishya rijya ahantu bigendanye n'uko umuntu areshya uwo ari wese ashobora kubona uburenganzira kuri wa mwuka uturuka hanze y'inzu iyo rero bamwe babubonye abandi ntibabubone ubwo nyine haba harimo ikitagenze neza ngarutse nyuma ku bafatanyabikorwa bo muri PSF sore mujya mubona mu nyubako zubakwa muri ibi biza za leta cyangwa z'abikorera ntabwo iryo kosa rigikorwa ryo kudashyiraho inzira inyurwamo n'abantu bafite ubumuga ariko hari nk'inzu zagiye zubakwa mu bihe bya kera ubona yuko bitarakosoka nubwo dushishikariza buri wese kubikosora rimwe na rimwe abantu bakagaragaza yuko bigendana n'amikoro cyangwa kuba banasenya izari zihasanzwe kugira ngo n'izo accessibility cyangwa ko kugera kuri serivisi byorohe ariko icyo dusaba ni uko ibyo bikorwa haba ku mazu yubatswe kera haba ndetse no kuyubakwa ubu ngubu ariko hari aho ujya ugasanga ya nzira bayigezeho barayihashyize ariko ntibatekereze ngo iyi nzira ko ihari wa muntu ugeze aha ngaha nakeneye n'ubwiherero bizagenda bite kuko bigendanye n'ubumuga umuntu afite hari igihe bidashoboka yuko akoresha ubwiherero bumeze kimwe n'ubw'abandi barimo gukoresha icyo rero nacyo turagishikariza abantu kugira ngo bagikore nugera ku bantu bafite ubumuga bwo kutabona ni urugero nanone ntanze ufite resitora ntushyizeho inzira umuntu ashobora kunyuraho ku buryo bworoshye kugira ngo abone serivisi arahageze nabwo wenda bimugoye ese abantu bari tayari kumwakira bakira umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga n'urugero cyangwa se bwo kutabona cyangwa se bwo kutumva hari ubumenyi bw'ibanze butuma iyo mesaje cyangwa ubwo butumwa bukwiye kuba butambuka ukeneye serivisi akayibona uzabisanga rero no mu buzima uzabisanga no mu burezi kuko buriya umuntu ashobora kuba nibyo abantu bagenda bahugurwa ariko se niba ndi umwarimu nigisha nshobora kuba nzi ururimi rw'amarenga ariko icyo gihe ni ugutanga ubutumwa mu buryo busanzwe ariko se biroroshye yuko noneho nzigisha n'imibare ntigisha n'icyongereza ntigisha n'igifaransa ntigisha ya masomo nkoresheje rwa rurimi ni ukuvuga ngo turacyakeneye abantu bafite ubwo bumenyi ku buryo abantu koko bagera kuri ya serivisi bose nta kuvuga ngo uyu nguyu yayihejweho cyangwa uyu nguyu ntibishoboka kuko afite ubumuga ubu n'ubu nibyo biragendana n'ubushobozi bushingiye ku ngengo y'imari ariko ubuyobozi bukuru leta hagenda hakorwa ibishoboka byose kugira ngo izo nzitizi cyangwa se n'izo mbogamizi zigende zikurwaho abantu birinda gukora amakosa yo kuba bakwima abantu serivisi bitewe n'ubumenyi buke batagize ku gihe
wenda dusigaye dukosora ibyatambutse ariko nibura muri ibi bihe itegeko rwose ryadushishikariza kugira ngo twubahe ayo mabwiriza tutange serivisi ku bantu bose nta uhejwe atari no kuvuga ngo ni ku bantu bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije gusa ubwo n'abandi bose muri rusange ngarutse rero mu buryo bwihariye ku bigendanye n'isuku habe mu mashuri habe mu bikorera habe mu mavuriro turashishikariza abantu bose kugira ngo icyo kintu kitabweho aho biri habeho no gukangurira abantu kubyumva abandi batanga service kandi noneho nabaza kuyisaba baze bazi neza yuko abatanga iyo serivisi bahugukiwe n'uburyo bagomba kubyitwaramo kugira ngo bafashe cyangwa babashe kugeza serivisi ku bafite ubumuga bayikeneye ibyo binagendane no mu mashuri aho twubaka ubwiherero bw'abantu bafite ubumuga tugenda tubuhashyira inzira z'abantu bafite ubumuga zijyaho ibindi bitarashoboka nabyo ntabwo ari ukubyirengagiza ahubwo ni uko ahanini bigendana n'amikoro ariko iyo myumvire irahari mu bwo bushake burahari hanyuma wenda mu bikorera naho tukomeza kugenda tuganira kugira ngo naho barabyumva ariko hakeneye kongerwamo imbaraga kugenda kugera no mu rugo iwacu aho dutaha kuko ntabwo nshobora kuba ndi mu mwanya w'ubuyobozi cyangwa w'akazi gasanzwe kanjye ka buri munsi ngo mbyumvire ku kazi mbikore ku kazi gusa hanyuma ne kubikora mu rugo iwanjye cyangwa aho ntaha kuko n'abashyitsi ukeneye iwawe mu rugo ntabwo uzavuga ngo nzakira abadafite ubumuga gusa niba wagize ibirori uzatumira uvuge ngo ufite ubumuga agendera mu kagare we ntabwo agomba kwitabira ubwo wavuze yuko utagira inshuti z'abantu bafite ubumuga icya kabiri nawe wabugira no mu rugo wagira ubufite hari igihe urukeri urukeri ukabona nk'umuntu yubatse inzu ariko ashyiraho esikariye rwose zizamutse ukuntu hagakwiye kuba ariho ya rampe n'ubwiherero bagakwiye kuvuga uti ufite ubumuga yabukenera nabwo ukabwubaka ku buryo byorohereza wa muntu ukeneye serivisi wawe cyangwa wa wundi ushobora kukubera umushyitsi igihe icyo ari cyo cyose numvaga rero ari ibyo nakongeraho bitabujije yuko twakomeza tukaganira n'ibindi ariko aho ruzingiye ni kuri ya myumvire abantu bakwiye kuba bagera hanyuma noneho imyumvire n'amategeko bikadufasha kugira ngo buri wese abigiremo uruhare urakoze cyane umuyobozi w'akarere wungirije umuyobozi w'akarere ka Kayonza wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bwana Harerimana Jean Damascene mu gusoza rero nagira ngo nsabe umuyobozi wa programme mu ihuriro ry'imiryango y'ubumuga iharanira guteza imbere ubuzima no kurwanya virusi itera sida IPHRS nimwe mushyira mu bikorwa uyu mushinga wa Oshoro mu turere dutanu harimo n'aka karere ka Kayonza hari nk'ibyifuzo muvuga muti za recommendation muvuga muti izi nizo zikwiye kwitabwaho kugira ngo nubwo nk'uko abayobozi b'akarere batugaragarira ko hari ibyakozwe kandi byinshi ariko none muvuga muti ahangaha hitabweho cyane kugira ngo izi mbogamizi twakomeje kugaragarizwa zikurwaho murakoze cyane yarakoze umuyobozi w'akarere ngira ngo bimwe yabivuzemo kandi byinshi ndetse nimaze gukorwa hano mu karere ka Kayonza urabona ko ari byiza kandi bifasha abantu bafite ubumuga ndetse n'abaturage b'akarere ka Kayonza muri rusange kugera ku bikenewe rero sinavuga byinshi gusa icyo tubona kigikeneye gushyirwamo imbaraga cyane mbona twashingira cyane cyane ku iteganyabikorwa ngira ngo abafatanyabikorwa bose baca mu karere bose bagaragaza ibyo bagomba gukora cyane cyane kubibutsa mu bikorwa byose ko nta muntu umwe ukwiye gusigara inyuma nk'uko ndetse n'intego y'igihugu cyacu ibifite ha ku itegeko nshinga ndetse no ku yandi mabwiriza ahari yose nuko nta munyarwanda n'umwe ukwiye gusigara inyuma
ubwo muri abanyarwanda badakwiye gusigara inyuma n'abafite ubumuga barimo rero cyane mbona hashyirwa imbaraga mu iteganya bikorwa abantu bakwibutswa igihe cyose bari gutegura ibikorwa kwibuka ko mu byo bakora nta ntego yo kuba bisiga inyuma ikindi hari cyo bagiye bagarukaho cyo kuba ngo haboneke ibikorwa remeze nda cy'abafite umuganda bihariye toilette igitanda ntabwo kuba afite umuganda akeneye by'umwihariko cyane ahubwo akeneye gukorwa ibikorwa byose hatekezwe ko buri wese abigiraho ashobora kubikoresha niba ari toilette irorohereza ufite umuga irorohereza udafite umuga niba ari igitanda kwa muganga kirorohereza buri wese nta cy'umwihariko cyo gushyirwa hariya ku buryo umuntu yisanga ari mu kato n'ubundi ikindi ni ugukomeza kubaka ubushobozi haba ku bafatanyabikorwa kuko akenshi na kenshi ikibazo cyagaragaye abafatanyabikorwa bafite ubushake bwo kwinjiza abafite umuga muri gahunda zabo ahubwo baragaragaza ko bakeneye ubwo bumenyi ni iki twakora kugira ngo ibyo dukora natwe tubone nta muntu umwe usigaye inyuma gukomeza kubaka ubushobozi ndetse no kongera kuzamura imyumvire y'abafite ubumuga tubibutsa yuko amazi isuku n'isukura nicyo kigenga ubuzima tunagaruka kukivuga ngo isuku niyo soko y'ubuzima murakoze cyane arakoze cyane ndagije imana Olivier nagira ngo mu gusoza rero nyakuba vice mayor muzusoreze kino kiganiro ariko kandi munagaruka no kuri izo recommendations z'umwe ariko bagaragaje kugira ngo iyi ngingo twatire tuganira abafite ubumuga bakurirwe hizi imbogamizi bityo nabo bisange muri societe kandi nta guhezwa kubayo nakoze nibyo ku kirebana na iteganya bikorwa ni ngombwa kuko abantu ntibakwiye kuba bakora ibitunguranye kuko iyo wateganyije ibikorwa ni bya bindi binagendana no gutegura ingengo y'imari uzifashisha kandi bigendanye n'uburemere n'uko bingana abantu bakabipanga bavuze ngo iki nicyo kihutirwa wenda kuruta ikindi twahera kuri iki tugakurikizaho kiriya ariko hagamijwe kugira ngo byose bikorwe iri teganya bikorwa rero birakorwa ariko dushishikariza n'abandi kugira ngo bajye batekereza muri umurongo baba abikorera baba abafatanya ibikorwa batandukanye bakarere kacu ni nayo mpamvu buriya tuba dufite ibikorwa bitandukanye dushyira mu mihigo bigamije kugira ngo abafite ubumuga nabo bakomeze kwitabwaho atari uko basigaye inyuma ahubwo nkuko abantu babyinjiyemo bakerewe ahubwo bihute kuruta uko babigendanagamo mbere niyo mpamvu rero mu mihigo muri gahunda y'ibikorwa y'akarere tuba dufitemo ibikorwa byunganira abantu bafite ubumuga ari ugutanga insimburangingo ari inyunganirangingo amahugurwa atandukanye y'ubukangurambaga kugira ngo ya myumvire izamuke ibikorwa by'inyubako bikorwa icyo cyose tukabitekerezaho ngira ngo ngaruke no kucyo Olivier avuze kirebana n'uburyo abantu hagiye bumva ibintu bajya kubishyira mu bikorwa ugasanga nabwo bigiye kuba ikindi kibazo buriya biroroshye yuko umuntu ashobora kubaka ubwiherero cyangwa ashobora kubaka inzu akayubaka ku buryo ufite ubumuga n'utabufite bose bashobora kugera aho bakenera iyo serivisi ariko hari aho ugera ugasanga wagera hariya ngo bafite ubumuga banyura hariya abatabufite banyura hariya kubera iki se bose bashobora kunyura hamwe bigakunda bitewe n'uburyo umuntu yubatse iyo rero iyo migirire igenze gutyo tuba turimo kwerekeza mu kuba twashyira mu kato wa muntu n'ubundi ahubwo tutamufashije ufite ubumuga agendera mu kagare agendana n'utari karimo ntacyo bitwaye cya gitanda twavuga cyo kwa muganga kibonetse gituma ufite ubumuga bw'ubumuga bw'ubugufi bukabije akijyaho n'utabufite nawe akakijyaho kigasavinga hombi nta kintu bitwaye ariko nk'uko Nadia yabivugaga ukeze kwa muganga mu nzu y'ababyeyi ugiye kubyara ati nimuzane ka ka esikariye uyu muntu afite ubumuga bw'ubugufi bukabije icyo gihe abantu baba batangiye kwinjira mu nzira iganisha ku kato kandi ntabwo bikwiriye icyo rero nasaba cyangwa twasaba
no kugira ngo buri wese yumve ko twese bitureba abayobozi wenda hari ikintu dukunda kuvuga cyo kubanga imyumvire imyumvire nitwa abayobozi dufite mu nshingano dufite icyambere no guhindura imyumvire y'abantu kugira ngo ikomeze itere imbere ntago rero twavuga ngo ikibazo ni ikimyumvire cyane ahubwo twongera imbaraga mu kuyindura turashima rero abafatanye ibikorwa bagira uruhare umunsi ku wundi mu bufatanye butuma iyo myumvire ihinduka ndetse hakazamo n'ibikorwa bisaba n'ingengo y'imari bagira mu ruhare bituma za serivisi abantu bashobora kuzibona kandi neza tumni komite nga cyangwa dufata n'ingamba z'uko tuzakomeza kongera mu imbaraga bigendanye n'amikora hari nandi tugomba gushaka kugira ngo serivisi ku bantu bafite ubumuga zikomeze gutangwa kuko yagasi no kuzibaha gusa nabo barasavinga igihugu kuko ntago dukwiye guhora dutekereza yuko ufite ubumuga asaba serivisi gusa aranayitanga ufite ubumuga yaba visi meya yaba igitifu ahantu runaka yaba umuganga yakora business nawe rero ntago tugomba guhora dutekereza ngo ni ukubaha serivisi gusa nabo bakeneye kuyitanga kandi bakayitangira ahantu bishoboka yuko bayitanga nabo ntibayiha gusa abafite ubumuga bayiha n'abatagize gute n'abatabufite icyo rero ku bufatanye n'inzego zihari yaba inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga ubuyobozi bwite bwa leta ndetse n'abafatanyabikorwa bacu turashimwa ubushake uhari n'uruhare izo nzego zigira n'ubwo bufatanye tubizeza yuko uzakomeza kuba bwiza kugira ngo tubashe kugera ku musaruro no kubona ibisubizo ku mbogamizi zigenda zigaragazwa hirya no hino urakoze reka tubashimire cyane abari baduteze amatwi kuri radio izuba mbibutsa ko muri ikiganiro twaganiriye ku mbogamizi zihari zituma abafite ubumuga batagerwaho na serivisi zijyanye n'amazi isuku n'isukura ndetse n'izindi mbogamizi bashobora guhura nazo mu gihe bagiye kwaka serivisi zinyuranye mwumvise ko twagarutse kuri za serivisi zabitangwa mu nyubako bwite za leta nyubako z'abikorera ahatangirwa ubuvuzi n'ahandi hatandukanye kandi mwumvise ko n'abayobozi twari kumwe batugaragarije ingamba ubuyobozi bufite by'umwihariko ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza n'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Kayonza bafite kugira ngo izi mbogamizi zagaragajwe zikurweho reka rero nshimire cyane nyakubahwa Vice Mayor ushinzwe imiho myiza y'abaturage mu karere ka Kayonza bwana Harerimana Jean Damascene kuba mwitabiriye kino kiganiro yego nshimire kandi na bwana Ndagijimana Olivier akaba ari umuyobozi wa programme mihoro ry'imiryango y'abafite ubumuga iharanira kurwanya virusi itera sida no guteza imbere ubuzima IPHRS makoze cyane kwitabira ikiganiro shimire bwana Ndori Kagabo James n'umuhuzabikorwa w'inama y'abafite ubumuga mu karere ka Kayonza nawe mwakoze kwitabira ikiganiro reka dushimire bwana Nshimiyimana Aime umuhuzabikorwa w'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Kayonza nawe mwakoze kwitabira kino kiganiro nshimire kandi madame Niyonsaba Violette n'umukozi w'inama njyanama y'akarere ka Kayonza namwe mbashimire kuba mwitabiriye kino kiganiro ndetse kandi nshimire bwana Kabeja Gilbert ni akaba ahagarariye inshuti z'umuryango hano mu karere ka Kayonza ndetse na madame Kamagaju Nadia waje uhagarariye ihuriro cyangwa se umuryango bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije hano mu karere ka Kayonza ndetse namwe mwese mwari muteze amatwi ikiganiro reka mbashimire cyane njye wakibagezagaho nitwa Elias Nizeyimana mukomeze kunogerwa na gahunda radio isuba yabateguriye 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 isuba